nako yabonye ibintu ariko reka mukurireho urwo rujijo kuko we niko yabibonye ariko ntabwo azukuri kwabyo reka rero mukuri kwabyo icyambere ntabwo nasenye urukundo rw'abandi nari mbizi ko batumva nagiye muri kururukuru nawe yo kugeraho duterana amada nabimenye ko batandukanye urumva nari mbonye opportunity ataniyemera ngo avuge ati abakobwa barandwaniye oya baramukatiye barangije kumukatira barangije kumukatira asanga wamusariye nuko byagenze ariwe Laila urumva rero bimeze nkaho yewe buriya rero reka ngusetse ibi abantu b'ibyamamare nkatwe umpakanye ko ntari icyamamare nabivuge ikaze mu biganiro byacu byo kuri Host TV show nkuko bisanzwe turi mu busitani bwa Saint Paul ni ahantu heza cyane hari ubusitani bwiza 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 cyane kandi bwisanzuye ushobora gukoreramo ibirori bitandukanye hanyuma kandi hari amasare ushobora guteguriramo inama zitandukanye hari ibyo kurya byiza hari resto nziza ewa ni ahantu heza cyane ndakubwira yuko uramutse uhageze uzishima kandi uzishima cyane hari n'ibyumba byo kuraramo uramutse wifuza kuhindura aho waretse usanzwe urara ushobora kuza hari ibyumba byiza cyane kandi ni ahantu horoshye kuhagera kuko ni hano mu mujyi rwagati ibihe byiza cyane kuri mwese mudukurikira mwese mukurikira ibiganiro byacu bitandukanye byo kuri Host TV show nongeye kubaha ikaze mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi nanone nkuko bisanzwe nago bandi njyenyere mu kiganiro bandi kumwe n'umuntu tugiye kuganira umugore mwiza turi kumwe rero witwa Laila se mvuge ngukira umugore mwiza mukobwa mutanyica mvuge nani Laila niyumva ibyo Roza yamukore yari yahura uzi ko uriho ngaho urione Laila tugwaye kaze kuri Rose TV show nakoze cyane meze neza ndashima imana asa neza cyane wangiye kwamamaza nangiye kugira gute bavuga ngo iki harya kwakunda umuntu abaza bashaka gushyushya inkuru meze ngiki kubi mushyushya rugamba iyi nangiye kubi kogeza ako kogeza umupira rero kogeza umuntu umuntu ntago bamugeza umuntu baramurata mbega Rose ikinyarwanda cyane nawe kirakemanga shaka ibune byo ndikumva ikinyarwanda cyane nawe tubwiye hari bishobora kuba atari byo ubizi bizaze kuza kutubwira umuntu baramurata ntabwo bamwogeza ntabwo bamwogeza bogeza umupira umuntu baramurata nange kukura umva urasa neza wambaye neza guhera hasi kugera hejuru thank you Laila guhaye ikaze merci beaucoup ni wowe wikozeho witunganyije yaba ari make up yaba ari imisatsi myenda byose ni wowe wabyiteguye wow umusirimu ndakwemeye merci beaucoup tuguhaye ikaze rero nanone ndabashimiye nyuma y'iminsi itatu twari turi kumwe mbere y'iminsi itatu mbere y'iminsi itatu ese byagenda ikinyarwanda cyawe gifite nabinyananiwe nshobora kuba nduye sinzi ikibazo naje kuzakubwira mu by'ukuri ndaza kuza kubyigaho neza nze kuza kundebera ashobora kuba harimo akantu ntamenya ko ariko ejo bundi twe turi kumwe kuri TikTok mumeze neza turaho rwose bari kunyereka urukundo banyarwanda ndabashimiye urukundo muri kunyereka umukobwa wabo barimo baramushyigikira nibamfashe rwose n'abandi bataranshyigikira banyereka urukundo kandi rega nanjye nta rwango ngira ngira urukundo rwinshi ni ukuri uwo nzakunda azaryoherwa niko bavuga furayizi y'indirimbo nawe uzakunda azaryoherwa biranjabutse kandi nuko nyikunda nyirayo ndibuze uko biri kose nuko ari indirimbo yego kandi akaba ari nziza twatuna yibuka muri aka kanya ibyo birahagije harya amazina ukoresha kuri TikTok ni ayahe Kilad K H I L A A D Kilad ndibuze no kongera ryandike n'uburyo ryandike kugira ngo abantu ba bataragerayo mbafitiye uruhisho nibyo bavuga mbafitiye uruhisho ndabahishiye
Naila adufitiye abantu batarabasha kugera kuri TikTok yiwe hari byabahishe kandi ni byiza kuva wahava hano hari abantu biyongereyeho hari abantu biyongereye ngira ngo bagera muri 400 wow c'est bien abantu 400 mu minsi kandi ndagushimiye uzansengerera ntabwo ugomba kurangirira muri ndagushimiye tuzareba ukuntu tubivuga Nicyo tukabiganira Niki gishyashya kiriho kiri kuri TikTok muri iyi minsi cyane hari hi inama hari urwenya tuntu dusekeje kuri babandi hari ukuntu umuntu yirirwa atameze neza yiriwe mu kazi yiriwe muri shuguri zo guhiga ubuzima gushakisha agataha yumva ashyushye mu mutwe ariko tuntu turiho burya twamukorera cleaning tukamukorera lavage de cerveau kongera gasubira ku murongo kamera neza Wow. Hari utuntu twiza cyane dusekeje. Ni inama. Yego. Kandi burya reka nkubwire inama njya ntabwo ari mbi. Ntabwo ari mbi cyane umuntu ashatse yajya kuri abantu bajye bakurikiza inama njya kuko simbi sinshukana, ntabwo noshyanya. Nibazikurikiza bazanshimira nyuma. Arabatangiye kugushimira? Bazanshimira. Duhemereye no kuri abo banyeretse urukundo kuri TikTok. Yego. Urumva naryo nishimwe. Kandi ndabashimira cyane bantu banje, ndabakunda cyane bantu banje. Imana ibahe umugisha. Nukuri. Imana ikomeze ibahe umugisha. Mukomeze mushyigikira umukobwa wanyu. Mukomeza mushyigikira umukobwa wanyu rwose akomeza atera imbere TikTok yiwe yamamare gere kure cyane nimba icy'ingenzi nuko tubwira ibitwubaka cyangwa se bishobora kuza kugira ikintu bihindura ku buzima bwacu nubwo hari abantu ngira ibyo mvuga bakantuka bakamputaza bakandeba nabi nta reka ngira icyo mbasaba ntabwo ari byiza kuko nkuko nemera ko uko numva ibintu ntagomba kubyumva kimwe n'undi wari we wese hari abo tubyumva kimwe kuko ariyo mahitamo yabo hari n'abo tutabyumva kimwe kuko ariyo mahitamo yabo kandi nkabubahira ibitekerezo byabo nanjye rero abo tutabyumva kimwe ikintu cyari cyo cyose tutumvaho kimwe tudafiteho ibitekerezo bimwe ntibabimpumutarize ni amahitamo yanjye nibanyubahira ibitekerezo byanjye sibyo nanjye nubaha ibyabo abantu nko guhutaje kuri ejo turimo tuganira tuba turimo gusangira ubuhamya bw'ubuzima bwawe wanyuzemo mu by'umwihariko mu rushako noneho rero tuvuga ku kintu cyitwa ko wowe watubwiye yuko wiziritse ku mugabo hanyuma bikaza kuza kukubera ibibazo hari umuntu wigeze aguhutaza yaba ari muri commentaire cyangwa se yaba ari no kuri TikTok yaba ari na hehe aguhutariza ibitekerezo byawe by'uko wowe wanze kumwizirikaho barahari benshi cyane harimo abantutse harimo n'abandi bambwiye amagambo asesereza kaka yarimo ibitutsi ariko jyewe nk'umuntu ufite uko numva ibintu ufite n'uko mfata abantu bitandukanye ibyo ndabyemera ndanabyumva ko abantu tutagomba kumva ibintu kimwe ariko icyo ntemera ntemerana nagaye cyane nuko nimba ntumva ibintu kimwe nawe nta burenganzira ufite bwo kuntuka nta burenganzira ufite bwo kumpotaza nta burenganzira ufite bwo kumbwira nabi kuko hari uko wumva ibintu yenda nanjye ntumva kimwe nk'uko ubyumva ariko singutuka cyangwa ngo nguhutaze cyangwa ngo nkugirire nabi ubwo rero banyarwanda umuntu uzi ko yampotaje umuntu uzi ko yantutse akambwira nabi akanantekerereza ibyo gihe ntatekereza imana imubabarire nanjye ndamubabariye iryo ni ikosa ni n'umuco mubi numva bitakabaye ngombwa yuko ibyo bintu bibaho uwabikoze yikosora wabikoze yikosore wa mugani iri foke ni ngombwa yuko twubahana mu bi buri wese akubaha igitekerezo cya mugenzi we ntabwo ari n'itegeko ko twese twumva ibintu kimwe ntabwo bishoboka buri wese nyine afite ubwenge bwo uko bukora n'uko butekereza ibintu niyo mpamvu buri wese yagombye kubaha mugenzi we ushize nabwiye abantu uko imana yagiremo ibintu biri peri bibiri bisa nk'aho imana yashaka guha umurongo abantu wo kumenya ngo nimba uri muri iki kintu ikindi kiri muri uruhande ikintu nimba kibona muri ubu buryo urundi kuko nimba tuzi ko n'ubundi habaho impande ebyiri uruhande positive negative icyiza ni kibi ijuru ni isi amanywa nijoro umugore umugabo ibyishimo umubabaro ni ukuvuga ngo imana yagiremo ibintu bibiri ubwo rero no muri ibyo ngibyo habaho kumva ibitekerezo mu buryo bubiri kugira
point d'avis kumva ibintu kimwe n'umuntu no kutabyumva kimwe n'umuntu uvuga ngo nabyo ni ibintu bibiri kumva ibintu kimwe n'umuntu no kutabyumva kimwe n'umuntu ubwo rero nimba utabyumva kimwe nanjye ubwo bisobanura ko ntabwo ubyumva kimwe nanjye yego ariko haraba hari babyumva kimwe nanjye rero iyo ntutse ukantuka ukanziza igitekerezo cyanjye natanze ukanziza ibitekerezo byanjye byuko numva ibintu biba bisobanura ntabwo ubututse jyewe gusa ubututse na babandi bose bandi inyuma kandi ndumva ntabwo umuntu wari wese abafite abantu bamuri inyuma cyane na cyane ko harabonabonye rwose ndabashimira bantu banje ndabashimira abantu banshyigikiye bakambwira yuko ibitekerezo natanze ari byiza bakambwira yuko ibitekerezo natanze byabubatse bakambwira ko ibitekerezo byanjye babikunze bakambwira ko ibitekerezo byanjye hari icyo byabafashije ndabashimiye mbikuye ku mutima Imana ibahe umugisha Imana ibaho umugisha hari abantu bari hanze ya diaspora bari hanze bari mu bihugu bitandukanye banyeretse urukundo banyeretse ko bashyigikiye ibitekerezo byanjye ubwo rero uwo ntumvishe uwo utarabyumvishe uburyo nabivuzemo ndagira ngo mubwire yuko pritar cyangwa se bitari nonaha cyangwa biri nanonaha umuntu ashobora gutangira kurwanya arwanya ibitekerezo byawe cyangwa bigatangira akuziza ibyo uvuze cyangwa akakuziza ibyo wemera finally bikarangira ahindutse umufana urabizeza ko bashaka kuzahinduka abafana ntabwo mbyize ahubwo ndabyize urabyizeye finally bizarangira bahindutse abafana ushatse kuvuga icyo ngaho ushatse kuvuga yuko umuntu tutumvisha ibintu kimwe by'aka kanya ashobora kuba atari ko abibona ariko amateka cyangwa se uko ibihe bishira bigahinduka akabibona mu buryo kigiye mbibonamo ashobora kuzahinduka umufana gahita batari ko akavuga ati burya arayirana Imana imbabarire nawe mbabarire kuko naramuhutaje noneho ubu I can realize ubu nibwo najya namenya yego ariko abandi bantu nabo bafashe ibintu ko bitari ese wamenye ko hari abantu bumvishe context natanze bakayumva nabi oya buriya rero reka ngusetse ibi abantu b'ibyamamare nkatwe umpakanye ko ntari icyamamare nabivuge iyo ngaragaye kuri kamera ishuro habari wowe ok rero icyo nshaka kuvuga buriya ibyamamare tugira impact ikomeye cyane ku magambo tuvuga niyo mpamvu ngarutse hano imbere ya kamera kugira ngo mbisobanure neza ubundi wamugarugaruwe ni iki ngarutse gusobanura ibyo navuze kuko hari abantu babyumvise uko ntabivuze uri igitangaza buriya ibyamamare turi abantu bakomeye cyane urusha ukoresha ijambo hakaba hari abantu rigiraho ingaruka negatifu nabo rigiraho ingaruka positifu either ari uko baryumvise nabi or ari uko yenda sinzi harimo amaparametere menshi ashobora gutuma bajya rero banyarwanda nimvuga ngo ndi icyamamare ntihagire umpuhutaza kuko ndabizi ubu bagiye kuntuka bavuga ngo kariyemeye icyamamare se ngo yamamaye I don't care nibashaka abantu ko ariko jyewe nzi urabizi kuri icyamamare ubu nimba nararebwe n'ibihumbi makumyabiri na kandi ni byinshi mu minsi itatu hari n'ahandi narebwe n'ibihumbi mirongo n'iki yenda haraza bibe mirongo ubwo ntari icyamamare ni ahubwo urarenze ubuze abantu bankurikirana kuri TikTok uzi views ingira kuri TikTok ndi mu bihumbi magana ubwo sindi icyamamare bano banjye uri icyamamare kwamamara ni iki se nibyo ngiye kuba uzwi n'umuntu urenze umwe babiri batatu kandi ok icyamamare byakugendekeye gute tubwire ukuntu bafashe ibitekerezo byawe bakabifata bakabifata uko bitari hari ikintu ushaka kuvuga njyewe hano mu minsi itatu ishize navuze ko ntemera kwizirika iri jambo kwizirika rero banyarwanda munyumve neza ntabwo mvuze ngo ngumure abagore bisaze mu ngo bisaze nimba umugabo namurebye gutya yisaze ngo ndarutaye ngo mugenzi wanjye yararutaye ngo kandi ngo ntabwo abantu bahirwa kimwe kandi ntabwo amateka y'abantu arambye birashoboka ko hari biri behind the camera ntavuze
byankomerekeje cyane byambabaje cyane byatumye mfata uwo mwanzuro biremereye cyane byatumye mfata umwanzuro wo kureka urugo nkabivamo ubwo rero ntihagire ubyitiranya ntihagire ubyitiranya ngo yumve ko ngo reka nigane Laila ngo ndeke urugo banyarwanda reka mbasabe umuryango ni ikintu cyiza cyane urugo ni ikintu cyiza cyane kandi urugo ntabwo ari paradizo ntibazababeshye bira bintu babwira ngo urugo ngo ni paradizo nto ninde babikubwiye umuntu wumva atemeranya nanjye kuri iki kintu azenguruke mu ngo akore ubushakashatsi hose arimo ni fire ahubwo izo ngo zose ari fire fire nshatse kuvuga ntabwo ari uko barwana ntabwo barwana ntabwo ari uko mvuze ngo bararwana ntabwo mvuze ngo babanye nabi nuko hari ibyo ntibabura ibyo batumvikana bimwe navuze ko ibyo byo ntabwo bishoboka bimwe navuze uretse no mu rugo rwo mu rugore n'umugabo no mu rugo rw'abavandimwe exactly bimwe navuze ngo ntabwo abantu bumva ibintu kimwe aka kanya nuse nta bantu bumvishe nta nkuru yigize kuba ngo abantu bapfuye ngo imbeba ngo imwice hagurishije ako kantu gusaba kagapfa ibyo rero nabyo bizamura umwuka mubi mu rugo bikaba bigahinduka umuriro umuriro ukacumbeka mu rugo ariko utwo tuntu duto duto utwo tuntu tunga umugabo wanjye nca inyuma yego ni umuco mubi bagabo ntimugaca inyuma abagore banyu nimba wanabikoraga ikosore ubireke narabivuze ubushize ni karande mbi umuco wo guca inyuma abagabo guca inyuma abagore babo abagore ntabwo ndi buvuge ku bagabo gusa n'abagore hari abagore baca inyuma abagabo babo biranagahitse ni n'umwanda cyane ni umwanda nini ni igise it's a shame kuri ubundi umugore aca inyuma umugabo ati si nk'ibyo n'umugabo ntabwo akwiriye guca inyuma umugore we mwese nta n'umwe ubyemerewe nta muntu n'umwe ufite umugabo nta burenganzira ufite guca inyuma umugore wawe umugore nta burenganzira ufite guca inyuma umugabo wawe kuko waramuhisemo uba waramutoranyije ukemera kubana nawe mubane neza rero utwo tuntu tuzamo twa croshage tugaragara yuko mutafite ibintu mwumvikanaho yaciye inyuma nafushye yavuganye n'abantu uko biri kose muba mwarahuye hari abavugana nabo uba warahuye nanjye hari abo mvugana nabo kuba yavuganye n'abantu ntabwo bikwiye kuba intandaro yo gufuha ukagira ifuhe rikabije bakaryakuviramo gusenya ngo uvuge ngo birananiye ngo mbivuyemo ndashaka kuvuga kuri iki kintu yewe byarangoye nk'uko nabivuze nyivamo ariko reka mbwire umuntu uwo ari we wese unatekereza guta urugo ku tuntu tw'amafuti ku bintu bidafashe bidashinga mubwire ko ntabwo ari ibintu byoroshye it's a very very bad struggle it's ni intambara iteye ubwoba ni intambara iteye ubwoba kuko utangira gutekereza byagutse cyane ugatangira gukwedura ubwonko bwawe cyane utekereza kure na cyane ko buryo abantu batandukanye iyo banafitanye abana hari igihe umwe ahita areka inshingano bigasanga bigiye ku mutwe wawe wenyine ibyo byambayeho impamvu ndi kubabwira ngo rero abantu nibitwararike abantu nibigengesere abantu nibagerageze bareke babane neza ese ubundi nibabane neza bagerageze bagoraguze icyo ntemera ni hahandi ubona harimo violence iri ikabije kuko urugo rurimo violence rwo sindwemera ngo urwo rugo ngo niko zubakwa ibyo simbyemera ariho navuze ngo sinkunda kwizirika ngo sinemere icyo kintu cyo kwizirika kwizirika ubundi iryo jambo reka ndisobanure neza kuko abantu barivuzeho cyane bararanarintukira banarikomantaho bavuga ibintu bibi bituma njya mu nkoranya nyarwanda gusoma kureba ubusobanuro bw'iryo jambo hari ibyo bita kwizirika hari imvugo ngo kwizirika ituruka ku ijambo kuzirika kuzirika ni ukugenda ukazirika ikintu ahantu ukakizirikiraho si byo nta burenganzira kiba gifite bwo kuhava nta n'uburenganzira kiba gifite bwo kukihikura kuko wakiziritse nyine noneho kwizirika ni igikorwa ngirira ndavuga ngo ni igikorwa we wigiriye ni igikorwa nta wakuziritse kwizirika wowe wiziritse si byo wowe wiziritse ndavuga ngo ari ikintu baziritse ari n'ikintu kiziritse ni ibintu bibiri bitandukanye cyane ikintu baziritse ni ukuvuga ngo baba bakiziritse nyine nticyahikura kereka gitegereje wa wundi wakiziritse kugira ngo aze akihakure hanyuma ikintu kiziritse kiba gifite uburyo kikizi uko kiziritse cyane kwizitura yego si byo
nuvuga ngo kwizirika wariziritse ufite uko wiziritse nimba ibyo wiziritse ubona bidafashe nimba ibyo wiziritse ubona bita biri kukujabuka ndi gukoresha imvugo z'abubu mumbabarire nimba ubona ibintu wiziritse birimo binyerera aho biri kunyerera wiziritse ku bintu biri kunyerera nukwizirika ku muntu utagushaka nukuvuga ngo umuntu aragubwiye ati wa muntu we nzakwica wa muntu we mvira mu rugo wa muntu we wamvire mu rugo ntazakwica wa muntu we wa urwo rugura rushaka miki wa muntu we singukunda wa muntu we singukunda none hariho nubitinyuka akabivuga akabivuga ati wa muntu ati cyamvire mu rugo nkishakira uwo nkunda yego sibyo ibi nibyo nashatse kuvuga abanyarwanda ntimunyumve nabi ngo munamfate nabi ngo munandenganyirize uko numva ibintu ni uburenganzira bwanjye nufite uko abyumva nawe n'uburenganzira bwe ndacyabisubiramo hagira umputaza ku burenganzira bw'ubyo guko mfite uko numva ibintu yego ubwo nimba umuntu avuze ngo singushaka sokera mu rugo wa mugore we sokera mu rugo wa mugabo we ntabwo ndi kuvuga ku bagore gusa n'abagabo hari abagabo bahuhoterwa ndabeshya cyane barahari benshi benshi bahugota navuga bihagararaho nyine bya kigabo bakavumiriza bakahekenya amenyo bakashinga amenyo ku yandi bakavuga ati rwose batanseka batavuga ni ububwa kumbona ngo navuye mu rugo nicyo bakabifata gutyo ariko barashize hari n'abagabo bakubitwa cyane turabibona kuri social media abagabo bakabakora mu matwi cyane nihohotera hari abagabo rero biba ku bagore no ku bagabo babaho cyane nimba umugore akubwiye ngo bakigabo sinkigushaka sinkigushaka akagusambaniraho barahari abagore basambanira ku bagabo akazana undi mugabo ku gitanda cy'umugabo babana mu nzu bagasambana kanabimwereka ngo abibone abantu babaho koko ibyo bintu ntibiba biri kunyerera mwabantu biri kunyerera biba biri kunyerera oya makanya ngewe ndumva bibi ibyo nibyo nashatse kuvuga ariko nyaboneka nimba umugabo wawe yagucinya umukabimenya umugabo wawe nimba mwagiranye akana akagukubita bibaye ni ibintu bidahoraho yagukubise kubwo umujinya byabayeho wihita ubiremereza ngo umve ibintu biracitse ngo biracitse ngo ndasenye ngo mbivuyemo ngo ndagiye mbese rero hari abantu bakuvugishije bakubwira yuko nyine barimo gushaka kuruvamo kandi ku mpamvu ziri aho ngaho zidafatika mvugishije ukuri rero nakiriye amaperi menshi cyane y'impande zombi si abagore gusa n'abagabo niyo mpamvu mvuze kuri iki kintu kw'abagore n'abagabo byose bose ko bibareba yes nakiriye aperi nyinshi ati jyewe rwose umugabo wanjye ndapfuye nca inyuma ati abantu bagore baka yego ati mbigenze abenshi naranabashubije muri mu kiganiro banyomoze naranabashubije ndababwira nti twari ibintu gake gusenya ntabwo ari ibintu izi ni urugamba rukomeye cyane ibindi kubabwira nk'umuntu wabivuyemo uko byangendekeye n'uko byagenze niyo mpamvu ndi kubabwira nti akantu gato kuko nababwiye nti ngewe hari ibyo ntavuze behind the camera yenda byabaye byatumye mfata uwo mwanzuro ntimumve ko ari gusenya ari ibintu ngo bibaye gutyo ngo umve ngo uzahirwa ngo uzanezerwe ushobora gusanga isika kubera ukuzimu ushobora gusenya usika kubera ukuzimu kuruta aho wari wibereye ngo utangiye kudutera ubwoba ndabizi ko hari abantu bari bubyumve muri iyo sanse bavuga nti kuva avuze ngo iyo umuntu asenye biba bibi buriya byamubanye bibi yego ari kubyicuza ko yasenya ntibabyitiranye icyo nshaka kubwira abantu ni uko njyewe nimba bitara nimba ngiye narasenya imana ikandindira muri icyo kintu ikandinda ikampa ku ye ndahakagira aho biba amananiza ariko imana stili igakomeza ikandwanirira ntabwo ariko mugenzi wanjye byakunda buri muntu wese afite inzira ye buri muntu wese agira dosiye ye buri muntu wese afite uko imana imutabara n'uko bigenda rero icyo nshaka kubwira icyo nshaka kuvuga hano ni uko udafite kwikura mu bintu udafite kwikura mu rugo gutyo gusa ngo mugenzi wanjye ngo yabivuyemo ngo kandi ngo yatubwiye yuko ngo yabivuyemo bikagenda neza bishobora kuba byaragenze neza wowe ntibigende neza bishobora kuba byaragenze neza jyewe wowe ntibiguhire rero ntabwo ku navuga ko aho nashatse kuvuga kutizirika ni bimwe navuze ndacyabisubiramo nimba wariziritse ku bintu ukumva birimo biranyerera
ukumva birimo biranyirira birimo bira ntibifashe urumva ibintu bidafashe nta garanti bifite yego izi bireke byo bintu bireke bivemo kunyerera mvuga nta rukundo ruhari akubwiye ko atagushaka hari maltraitation ikabije kuburyo ubona ko wahatakariza n'ubuzima aho rwose nazingutwe yiruka navemo none se reka nkubaze Daila ututararenga aho ngaho ibyo ngibyo bivuze ko hari abantu ngo bakubwiye bamwe mu bakubwiye yaba arabaguhamagaye yaba arabakwandikiye yaba arenda nabyo abonye muri commentaire bavuga yuko wenda nabo bakubwira batenda twe turi mu buzima nk'ubwawe wenda ukabomeze nkaho wababimburiye wabahaye wenda simbizi uri kurwanya yuko nyine abantu basenya n'iryari bemera yuko nyine umuntu ashaka kubivamo uwo muntu hari umuntu utakatababaye hari ubitakisha hari ububabare umuntu abarimo bworoheje cyane kurusha ubundi simbizi ntabwo mvuze hano ntabwo mvuze ko hari uwitakisha kuko burya umuntu iyo yafashe umwanzuro wo kubaka urugo nuko aba yarabifite muri gahunda yego kandi abwo ko abakeneye kubaka kuko nta muntu ujya ukinisha kiriya kintu ntibibaho nta muntu ujya ukina n'ibintu byo kubaka urugo atakomeje ibyo ntibibaho kereka bamwe babikora yenda ku nyungu zabo ntazi bibaho nabyo umuntu akavuga ati akishora mu bintu afite inyungu atagetinze yego simbizi cyangwa hari n'izindi mpamvu uwo niwe navuga ko yakinishije ibintu by'urushako byo gushaka ariko umuntu wabigiyemo abishaka umuntu wabigiyemo afite gahunda yo kubaka umuntu wabigiyemo afite gahunda yo kubaka urugo umuntu wabigiyemo afite gahunda yo kugira umuryango uwo muntu ntabwo navuga yuko aba ari kwitakisha uko biri kose hari ibiba biri ku muhanda yego hari ibiba biri guhanda hafi aho ariko uko ibintu biduhanda biratandukanye nicyo nshaka kuvuga nimba nkandagiye ihwa nambaye inkweto ihwa yego rihinguranyije urukweto bingezeho n'uri kandagiye yambaye ikirenge uwo muntu amaho azamujomba kimwe icyo nicyo nshaka kuvuga nshatse kuvuga ngo abantu nibihangane nta rugo rudashobora kubonekamo akantu k'agatotsi nta rugo rudashobora kubonekamo akantu mushobora kuba abantu babanye ko biri kose n'abavandimwe ari n'umubyeyi n'umwana bagira ibyo bapfa nkanazwa umugore n'umugabo badafitanye isano bahuye bakuze ibyo ni ibintu bisanzwe ibyo ni ibintu bisanzwe ko abantu bagirana ibibazo ibyo ni ibintu bisanzwe icyo nshaka kuvuga abantu ntibagira ibyo barenze amaso ntibagira ibyo barenze ingohe ntibagira ibyo birengagiza bubake ntibasenye ngo nuko ngo habonetse akantu ngo ndasenye babonetse akantu ngo mfashe ibyanjye ibyo naba ngiye kugumura abantu banyarwanda ntimunyumve nabi naba ngiye kugumura abantu ntabwo rero ndi hano ngumura abantu nta nubwo ndi hano nigisha abantu ko zubako kuko ntabwo ndi mwarimu w'ibyo bintu ndimo ndagerageza kuvuga uko numva ibintu nimba ubona ibintu urimo mwagiranye akabazo ariko ukabona umugabo wawe aragukunda ukabona umugore wawe aragukunda ukabona akeneye n'uwo mubano ubaka wihangane kandi ugire ukuntu uhereza ibintu mu murongo kagakosa kabonetse ntikazaboneka ubutaha kandi ugire n'ukuntu uha ibintu mu murongo urebe yuko neko kakosa kabonetse utabifite mu ruhare nako ugomba gukemura icyo kibazo banza wisuzume wowe ubwawe sibyo banza wisuzume wowe ubwawe urebe se aka kantu kabonetse k'agatotsi mu rugo kateje ikibazo katumye shwana n'uwo twashakanye nta ruhare mbifitemo wisuzume nusanga ufitemo uruhare urwo ruhare rwawe urukuremo urebe ko bikosoka nibidakosoka umusabe umwereke noneho yewe itegereze nimba ari umuntu ufite gahunda yo kubaka koko azisuzuma nabona harimo akantu azagera gute azikosora erega nta muntu mukuri narabivuze na mbere n'ubureka mbisubiremo shitani n'isenya ingo z'abantu shitani niteza umwiryane shitani niteza umwuka mubi mu bantu igatuma ingo zisenyuka rero abantu niba nagerageze kurwanya iyo myuka mibi iyo myuka mibi yo gusenya iyo myuka mibi yo kugira ariko hari n'ibi mvuze ko abantu hari ibiba byatewe n'imyuka mibi by'iyo myuka mibi ya shitani iteza ibintu ariko hari n'ibiba byatewe na kamere y'abantu umuntu afite ukuntu ateye ukuntu kudashobotse ari wa muntu udashobotse ukagoragoza hari ukuntu ubundi abantu bajya bavuga ngo nagoragoje ngo nshyira mu mavuta ngo biranga ngo nshyira
wagaragaje mu buryo bwose ngo ndatagosa biranga ushyira mu mbese gore reka mbagire inama bagabo reka mbagire inama shyira mu mavuta niwumva bitari gushya uvane mu mavuta ushyire mu mazi utogose niba atari gutogosa ubirira hari bibisi nugoragoza mu buryo bwose bikanga ibyo bintu bizabinyerera aho ngaho niho babwumura nubabwira ati ntimwizirike izo ibizo nzazo kwizirikaho kwizirikaho ni ikintu nababwiye cyo kwizirikaho ndacyabisubiramo simbyemera aho mbyemera kereka nimba wariziritse ku bintu ukabona koko wabyiziritseho birakomeye ni ibintu bigizirikika bizirikika ariko nimba wariziritse ku bintu ukabona biranyerera ntabyo guhatiriza vamo vamo kuko ibintu binyereye ushobora kubikoramo n'impanuka niho haturuka impanuka none si ikintu iyo kinyereye kigwa neza cyangwa kigwa nabi kigwa nabi nibyo ndi kuvuga nimba uziritse ku bintu bikanyerera vamo utakoreramo impanuka nimba wiziritse ku kintu kikanyerera kuramo akawe karenge udakoreramo impanuka gute se ujya gushinga amazuru gute ujya gushinga impanga ubibona nicyo nshaka kuvuga ntabwo ndimo ngumura abantu ngo nibyo banyarwanda ndabizi ko harimo abari buntuke ariko ntacyo bimbwiye kuko uri bunzize uko numva ibintu uri bunzize ibitekerezo byanjye ntabwo biri butume bihindura uko mbyumva urantuka yego ndanabyakira kandi rega buriya challenge nziza nuko umuntu agutuka ni naho menya naho uhera buriya impamvu itumye nanone ngaruka mvuga kuri ibi nuko abantu babivuzeho cyane banabimpuutarizamo bituma mbikoraho study yego bitumaho mbikoraho nibaza ariko ibi bintu abantu barimo bantukira bamugani muri izi komanteri harimo na zimwe nabonye harimo nk'umuntu wanditse ntabwo ndivuze kuvuga amazina ye nubwo we yayanditseho yavuze yuko atari ko ni wowe wiziritse kuri uwo ngo niwe wiziritse ku mugabo wawe ntabwo wigeze agukunda ahubwo niwe nyine wamwiziritseho bitu utwara n'umuntu utari uwawe kuko ngo wasenye urukundo rw'abandi bantu ba mbere iyo mesaje yo kumanitse nayibonye reka ngira icyo nyivugaho uriya wavuze biriya buriya niko abyumva ni nako yabonye ibintu ariko reka mukurireho urwo rujijo kuko we niko yabibonye ariko ntabwo azi ukuri kwabyo reka rero mu kuri kwabyo icya mbere ntabwo nasenye urukundo rw'abandi narabisobanuye umugabo umusore namubajije namubwiye ko mukunda ambwira ko afite undi muntu bakundana mbihereza igihe kuba yarambwiye ko afite umuntu bakundana ntabwo byari guhita bikuramo urukundo rundimo ibyo ni ibintu bibiri bitandukanye yego yarabimbwiye ndanabyumva sinanamubwiye ngo nibatandukane nanabatandukanije ariko urukundo nari mufitiye sitiri rwangumyemo nakomeje ndihanga wakomeza urizirika ndizirika ndakomeza mwereka urukundo ndakomeza mwereka urukundo narifite ubwo rero nimba byaraje kwikora nta nubwo twagiye mu rukundo mvuga ngo nako nta rukundo twagiyemo ntabwo yaje ngo ankunde navuze ko yanteye inda kandi muri uko kuntera inda yayinteye atakiri kumwe n'uwo muntu ubwo rero byumvikane neza nkureho icyo gicu nteyure nta rukundo rw'abandi nasenye ntarwo ruhari yego ntarwo ari ruhari bari baratandukanye mbizi ye warubizi nari mbizi ko batandukanye nari mbizi ko batandukanye umva nagiye muri kururukururu nawe yo kugeraho duterana amadama nabimenye ko batandukanye urumva nari mbonye opportunity narimbonye opportunity narimbonye akazi yo ushobora kuba ariwe watumye batandukanye nyamara urumva na tipe n'ubwo ndataba yageze akubwira yuko agukunda ariko ushobora gusanga nyine nawe icyo gihe ako kariro kawe wamushyizeho ariko kari karimo karamuhindamo bigatuma atandukana n'undi mwana nyamara njye ndumva nshaka kukumvaho gake roza arimo arashyirisha abanyarwanda ni mu mbamvu arambanje mbese rero kuko atari ibyo oya dore ukuntu byagenze reka nibambure ku musaraba arambanje umusazi arambanje umusaraba reka nkwikureho iyo ukunda umuntu umwereka urukundo ushobora kumva urukundo ntirwihishire abantu bakunze cyangwa bakunda barabizi
ndego ntabwo nigize mugenda umubwira ati watandukanye nawe ukanyikundira oya cyo sinakivuze ntabwo nagiye kumukobwa umbwete wamuretse ukanye oya nta nubwo nari nanabazi bose sibyo ko nyuma twaje kumenyana n'umukobwa ariko twaranamenya turi n'inshuti ubu turi n'inshuti zikomeye reka turi inshuti zimeze nk'abavandimwe rwose na mbere nyina abana n'uwo muhungu twari inshuti kuko yanaje no mu bukwe bwacu aranadusura urumva ntago ari umuntu waje mu bukwe bwawe akagusura kana kugira inshuti ntabwo uba waramutandukanyije n'umukunzi haba harimo warabatandukanyije haba harimo akantu haba harimo ako kantu kaba karimo ariko ni inshuti yanjye n'ubu rwose nta kibazo kibirimo mbese ni inshuti yacu twembi ubwabo we uruhande rw'umukobwa niwe wafashe umwanzuro aramubwira ati turekane ku mpamvu zanjye tubireke turekane ntabwo bigishobotse uwo mukobwa nabinyemerera ni ukuri nabinyemerera ubutaha nzamuzana ku kiganiro nabinyemerera ndabimusaba nabinyemerera nzamuzana akureho urwo rujijo kugira ngo hatagira umuntu wumva yuko n'ubundi urwo rwo tuvuga rwasenyutse ariko rwagombaga n'undi gusenyuka kubera urukundo oya urumva ibyo byose bihita bikomeza bikagenda bikagera mu rugo urugo nyine rwasenyutse kubera ko urwo rukundo rutabayeho noneho hari umuntu wari wabyitwajemo akavuga ati n'ubundi urwo rugo ntabwo mwigeze mukundana n'ubundi wamupapuye mugenzi wawe urabyumva rero nawe ntabwo ari kugera mu rugo ngo bikugireho amahoro nawe byagombaga kugukurikirana iki nicyo nzabakorera naramuka binyemereye nabikwemerera ndabimusaba naramuka binyemereye nzamuzana kuko ni inshuti yanjye ikomeye ku buryo turi nk'abavandimwe nzamuzana dukureho icyo kirere dukureho icyo gicu dukureho urwo rujijo nta rukundo rw'abandi nasenye ni ibintu byikoze umusore imbarabonye yenda ko nakomeje ku nawe akavuga ati reka njye muri uru ruhande ariko abonye bamukatiye bari bamukatiye reka ataniyemera ngo avuge ati abakobwa barandwaniye oya baramukatiye barangije kumukatira barangije kumukatira asanga uwamusariye nuko byagenze urumva rero bimeze nk'aho yewe bimeze nk'aho yewe natabaranye n'umuntu ku rugamba batera icumu arazibukira nditambika icumu ryinjiye yewe reka mbyite muri urwo ruhande yewe ni yewe icumu ryinjiye yewe niroshye mu bintu niroshye mu bintu nzi ngo ni urukundo kumbe umuntu azanywe n'uko afite depression reka nanabivugeho njye ni nako mbifata ni nako mbyumva umuntu yazanywe n'uko afite depression ko bamwanze aravuga ati reka njye kuri uriya wansariye n'uko bimeze ni n'uko byagenze urumva baramwanze we ahita aza mu Rwanda hari n'abantu bavuze hari undi komantere nabonye ivuga ngo nta nubwo babanye ngo ntabwo bagize gute yego iba bishoboka yenda hari icyo yenda ku ruhande rwanjye ntacyo bitwaye ariko ku ruhande rwe bishobora kugira icyo bitwaye ariko ndibuze kuguha ifoto y'ubukwe yanjye buriya nta bantu bakora ubukwe ngo ntibabane ndakuraho urwo rujijo nawo njyewe nakoze ubukwe narabisobanuye nakoze ubukwe bibi n'uwo musore bikomeye cyane turanabana 5 years imyaka itanu rero abantu bavuga ngo ntabwo twabanye ngo wamwibambajeho bakoresheje iryo jambo ngo wamwibambajeho ngo ntabwo mwabanye twarabanye na cyane imyaka itanu nabivuze narabivuze urugendo rwanjye rw'urukundo muri iyo myaka itanu naravuze yego hari ibyo ntavuga nyine kuri kamera biri behind kamera ni n'uburenganzira bwanjye nta mpamvu yo kwimena inda ariko twarabanye imyaka itanu harimo rwa rugendo rwa bya bindi byose nababwiye rero ndaza kuguha ifoto yanjye y'ubukwe icyo gihe uyishyiraho ariko ntibishoboka ariko numva nta nicyo byaba bimaze igize hatariho nyamuhungu ariko kumushyiraho nabyo ni iki n'indi kese ntabwo nabikora ariko abantu reka mbakureho urwo rujijo twarabanye twakoze n'ubukwe ahubwo sina ntibyampira ntibyampira ngeze mu rugo ariko se nayo njyewe wenda turimo no kugenda tugana ku musozo w'ikiganiro turimo tugenda tugirana tuzakomeza tugende dukora n'ibindi biganiro bitandukanye uko bazagenda badusaba ibice bimwe na bimwe cyangwa se natwe uko tubonamo n'ibindi bitekerezo ntibasabye igice cya kabiri turagutegereje ugomba gukomerezaho ukatubwira uyu munsi uko bimeze uyu munsi rero ntabwo aribyo turi buze kuza kuganira nyine ubwo ndibaza nsubiye inyuma watubwiye ubuhamya bwawe
bwa buri buzima bayemo muri ya myaka 5 iyo ubutekereje uyu munsi urimo urabwira abantu yuko atari byiza kuba umuntu yabasha kurekura urugo rwe ngo aruvemo gutyo gusa kubera impamvu ziraho ngaho za nyuma usanga mu byukuri ari uruhe ruhari wagize kugira ngo urugo rwe rusenyuke ese wowe ushobora kuba warihanganye mbese izinama urimo kutubwira muri aka kanya kwari kwamaze kurunguruka hanze ukabona uko hameze iyo warabashije kuzijya utekereza ko ari kubaka ukurikije urugo wari urimo okay uruhare nagize ni rumwe gusa nta nurundi rwa kabiri ruza rurukurikira ni rumwe gusa nuko nafashe umwanzuro ko kugera gute wo kubireka kubihagarika kuko nyine nabonaga binyerera nkuko nabivuze uruhare nagize rwo gusenya urugo ni umwanzuro nafashe uvango ni umwanzuro nafashe wo kurureka ni umwanzuro nafashe wo kuruvamo kuko nabonaga binyerera bidafashe nabonaga nyine ibyo naziritse biri kunyerera byanyereye bidafashe ndavuga ni rero kugira ngo uko biri kose iyo umuntu ari mu rugo ntabwo ndibuze kwigira marayika hano kuko nta n'umuntu uri marayika hano ku isi harimo amakosa menshi cyane pe menshi cyane ariko gufata umwanzuro wo kuva mu rugo nkarureka bisobanura ko ari giye warunaniwe yego icyo nicyo gisobanura nshaka gutanga birasobanura ko ni giye warunaniwe kuko iyo abuza kuba ari we warunaniwe we yari kundeka ariko si we wandetse ni giye wamuretse yego bisobanura ko rero giye wamuretse ni giye warunaniwe hagira nanone ubyitiranye ngo uvuge ati se warunaniwe mu buhe buryo nabivuze sindi bujye kwimena inda kuri kamera ikiriho nuko naretse urugo kuko nabonaga nyine binyerera bitari bifashe ntabwo byari bifashe naraziritse birazirikuka urumva imyaka 5 buriya nkureho urugo ruje buri umuntu wajya kuvuga ati uyu mugore nibiki nta kwihangana yagize ngo nawe ntiwari woroshye harimo nabyo arabonye harabavuze ngo nawe ntiwari woroshye ngo biragaragara ko nawe utari woroshye se ubundi ninde muri iyi Rosa winseka woroshye muri iyi si naza nteribuye ahagarare hariya nteribuye ninde woroshye muri iyi ko abantu ahubwo baba bashaka guprovoka abandi bagashaka ku nta muntu n'umwe woroshye muri iyi si na Yesu ari Yesu yaraje asanga abantu bagiye kwica umugore yari yasambanye kandi Yesu tumuzi nk'intungane sibyo ni umwana w'Imana ni intungane sibyo yaraje arabareba bose abanyuzamo amaso uko yarebaga mu mitima yabo arabareba aravuga ati uzi yuko atarakora icyaha namuteribuye yego bose kuko bose bari bazi ko nta n'umwe wari woroshye nk'uko mbivuze bose umwe acaho undi acaho nta n'umwe wamuteye kuko nta muntu rero sinari noroshye nawe ntiyari yoroshye nta n'umwe nta n'undi muntu wari we wese woroshye kuri iyi si kubera yuko ubuzima ubwabwo butuma buduhitiramo yego buduhitiramo ubuzima buduhitiramo abo tubabo ubuzima buduhitiramo ibyo tubabyo ubuzima mbese n'imyitwarire singiye kuvuga ngo nitwaraga nabi ngo mvuge ngo ni iki kuko ahoho naba ngiye kurengera ko sinigize icyo kintu sinkishinja umutima wanjye ntabwo nshinja kwitwara nabi ndi kuvuga n'ibya bindi y'amakosa aremereye kuba natongana ngiranye no partner wanjye ikibazo tugatongana cyo ni ibintu bisanzwe na buri wese arabikora nta rugo hatagaragaramo intungano bibaho mukagirana akantu mukatongana kuba ariko kumva ngo nigize igishegabo nigangamitse nagiye mu bagabo nagize gute ibyo bintu Imana yo mu ijuru niyibizi n'abazanyumoze ibyo bintu ntabyo nigize njyamo okay hanyuma Raila nicyo kibazo cyanyuma ngiye kukubaza tugahita dusoza kino kiganiro hari ikintu ugeze kuvuga uvuga yuko hari abantu bakwandikiye hari abaguhamagaye bakubwira ngo yuko wenda ubuzima ubuhamya bwawe babwumvise bakumva yuko buriya buzima wari urimo n'abari bwo barimo muri aka kanya hanyuma kandi ukaba udashaka wagarutse ikintu nyamukuru ari kubabwira ngo nyamuneka mube muretse gusenya sibyo yego ni mube muretse gusenya nyamuneka nimukomeze mwihangane nyamuneka nimukomeze mushyiremo akabaraga kugira ngo urugo rwanyu nibagerageze kuko hari umuntu ushobora kuba arimo arataka gutya amaze ukwezi kumwe yubatse cyangwa amaze iminsi icyumweru barahari nawe bakaba batangiye kumuhamagariraho bamaze icyumweru kimwe jyewe narabibabwiye from day one I experienced that
from day one guhera ku munsi wa mbere ariko ndabye experiencing a 5 years nibyo ndimo ndababwira ntabantu nibihangane nibagerageze kugira ngo nunabivamo nunasenya uzasubiza amasi inyuma uvuga uti nta ruhare na rumwe mfite muri ibi bintu ntacyo nishinja ngo yenda ngo ntakwihangana nagize kuko nge aka kanya nta kintu umutima wanjye numu mushinja n'abantu bavuga ngo depression nibiki ibyo barabeshye yego nta depression mfite umeze neza urabona urabona niki kindi urabona ngaragara nk'umuntu ufite depression urabona sa neza no come on ntago umeze nk'umuntu nyine ufite ibi nta depression mfite ibi kuvuga ibi biba bigira ngo bigira ubifasha kandi rega mwarimu w'isi ntabwo ari wa wundi ujya imbere mu ishuri wishuye minerivare ngo atange amasomo gusa nange ubu ndi mwarimu aka kanya hari icyo ndimo nigisha abantu hari uri bwigire mu byo mvuze rero kuvuga ibi hari icyo mfashije isi hari n'icyo mfashije umuryango nyarwanda nta depression mfite nta kintu umutima wanyu ushinja ngo mvuge ngo je regrette for kubera ko I tried 5 years mbona ntibivamo ndarekera nagiye gufata umwanzuro nkoze etide zigera nko muri zingahe ubwo rero icyo nabwira abantu nibagerageze nkuko nagerageje nibakore etude nk'izo bakoze nibagoragoze njye ibintu byanjye nabishyize mu miryango ndagira imiryango impande zombi ariko umuntu ugasanga afashe umwanzuro ngo ngiye kubivamo n'umuryango ntuzi ikibazo cye wowe mbese byageze aho ngaho byagiye no mu miryango byose bakaza bakunga bakavuga ati ibi ni ibiki urumva habamo impande zose zo kugerageza gerageza ibintu nubona bikuremereye reba umuryango urebe umuntu wo mu muryango aze bafashe kuko hari akantu bamunenga cyangwa we bakunenga bakagira ibikosoka yego nibyo rero wineshwa wineshwa na Sekibi gerageza kunesha urebe ko hari bihinduka uvuga uti ibi bintu byanze guhinduka ariko I tried naragerageje okay n'icyo ngicyo n'ubundi nifuzaga kugira ngo utubwire kuko nagira ngo numve nimba mu by'ukuri mu bintu watubwiye cyagihe ubushize watubwiye nyine ibyo ngibyo byo guhamagara abakobwa byo uwe gufuha kugira gute mbese watubwiyemo duke utwo nyine utwo ngutwo tumwe na tumwe rero ni natwo dukwiye kujya kuri kamera kubera yuko uzise impamvu Layla nyine iyo utanze ubuhamya nk'uko nguko harimo umuntu mu by'ukuri koko ubwumva agahita yumva ubwo buzima nawe ntibwari rero nimba yumvise ko wafashe umwanzuro wo kuvuga ngo reka mbireke yumvise ko nyine ari byo bibiri byakubayeho nanjye umugabo wanjye wenda araravugira kuri telefone avuga n'abakobwa arara agira gute ndamufuhira kubera nyine icyo kintu bigateza impagarara mu rugo umuntu ubyumvise nyine agahita yumva nicyo ngicyo nyine nawe kirimo kiramubaho wa mugani wawe harimo ibindi biri mu mutima utatubwiye utavuze ngo byagenze gutya na gutya na gutya na gutya na gutya niyo mpamvu wa mugani ubwo ngarutse kugira ngo nimutuze mubanze mugerageze erega iyi si turimo ni urugamba kandi burya ngo iyo ugeze mu isi tuba dufashe ibihe mu ntambara siko babivuga no muri bibiliya ngira ngo iryo jambo ririmo mu isi tuba dufashe ibihe mu ntambara ubwo rero ibyo bihe dufashe mu ntambara kandi narabibasobanuriye abantu banjye imana yashyizeho ibihe bibiri gusa ni ibihe by'ibyishimo n'ibihe by'umubabaro nubona aka kanya uri muri ishimo umenye ko igihe kizakurikira ari ukubabara wishime unatraininga ubwonko bwawe kugira ngo umubabaro nukuzira uwevite kuko rega buriya rimwe na rimwe umubabaro unatugiraho ingaruka zikomeye cyane kubera ko natwe twabigizemo uruhare rukomeye cyane iyo ufunguye idirishya ry'ikibi kikuzira nk'ikibi nubona ikintu kije gikomeye imbere yawe ukabona ni kibi iryo dirishya wirifungura rifunge ahubwo ucane urumuri rw'icyiza nucane urumuri rw'icyiza cya kibi kizahunga iryo ni ryo somo numva nabaha nubona ikintu ari kibi nibona ibintu bikugoye nibona ibintu bikunanije wikwishyira mu mutwe wawe ko ibintu ari bibi wishyira mu mutwe wawe ko ibintu ari bibi biraba bibi kurusha ariko niwishyiramo ko ari byiza abantu bashobora kubona ari bibi ariko wowe ukabona ko ari byiza iryo dirishya ry'ikibi wirifungura ahubwo cana urumuri rw'icyiza Layla urakoze cyane Urakoze cyane gukuraho urujijo ku bibazo bimwe na bimwe ntabwo byose twabisomye ntabwo twe gusoma komantari zose uko zingana zabaye kuri kiriya kiganiro cyangwa se mesaje abantu bakwandikiye cyangwa abaguhamagaye mukabasha kuvugana abakurikiye ikiganiro cya mbere bibazaga ndibuze kuza kugishyiramo munsi y'iki ngiki ku buryo utarabashije kukibona ashobora kubasha kugikurikira byo byari ubuhamya bwa Layla mu rugo
ndabizi neza ko harimo abantu benshi bagize icyo bakuramo haraba mu busabye inama zitandukanye uko bakwitwara wenda harimo banyura mu byo yanyuragamo icyo gihe mbese ndabizi neza yuko nabakurikiye icyo uyu munsi wenda bakurikiye icyo ushize nabo hari icyo bari buze kuza gukuramo abari bagize ibyo bitiranya mwabyumvise yuko yadufashije kugira ngo bisobanuke rero turagushimiye cyane Imana igumugisha kandi ukomeze gushyigikire muri byose amen bati tuzi abandi turayitegereje vuba cyane mwakoze cyane rero kubana natwe mukomeze kugira ibihe byiza icyo gice cya kabiri tuzamugarura kandi mukurikire cyane kuri TikTok bye bye.